Babuja biteze. Hello. Ani. Waramutse neza. Mumeze ute? Okay, nta kibazo ndashoje ndaje tugende. Mugiye Sawa n'umukozi ukunsakuza subizi se katesha umutwe abazi bitamureba si umuzi se umukozi wo mu rugo bitamureba byose abashaka kubimenya yigize bamenya. ngo bwira nite byo bintu byose. Thank you. Uri kumbaza? Mugiye he? Byose birakureba. Ese ariko bagomba kumenya nimba muri rirwayo nkamenya ko ndateka nyine ibyo byo narya ngenyine. Rugo shawa rugize urwawe pe bagize urwawe harimo mugiye tujye dushaka muri bwabukwe numvishe bari kuvuga tujye mu mpamvu ari kundi tukajyana tuzajyana naguze mfite nka oya tuzajyana mutaha nta kibazo Sheri muri cyane sandana sari bijye mu kazi kumara mwahagaze mu muryango mwe mwitende uyu wica ku ntebe kirumba nabwo ufite akokasa cyane ariko boss tamu gikoni se tezo ntebe kandi neza ariko tware mu uzijyane sinigeze neza kuza muragiye mugiye kwica ako Sheri kugira amahane shasi charano tuvugana Sheri kugira amahane ubundi abaye ute ya Sheri abaye utubundi ako sha wagiye guteka koko ako uyu mwana yabaye utewe uziko ngiye yakenyerera ngiye uyu mwana wa sinzi ahantu usigaye urusha ahantu harakazamuka ayiwe data mva mutuye ahantu habi nawe nzagaruka kugusura arazamuka umugongo neza neza imbyaro zose zitazinshiramo none nagusuye rero nizera ko bishimye ntago ndenga ngaha sinaguherekeza ngo ndenga umva mubwira ariko naye ntashye ikintu cyane nakikubwiye mbwira ubu nzagira ibibazo mba numva bistressa cye nibazo by'umukozi nise uramwana gutwaye cyakwa kungiye uhora unoteza uhora unoteze ku mukozi wanjye ntukazajye ushaka kubaza n'ikimwe tumaze imyaka ingahe tutabyara maranye imyaka ingahe tutabyara kambwire Sheri nimba ushaka ko tubana neza urugo rwacu rugatera imbere urabizi sinitera inda sibyo niwo ugomba kuntera inda ahubwo icyo kibazo cyakabaye ngiye uri kukikubaza none uri gutinyuka ukambaza ibyo bibazo singiye mu kazi muri iki gitondo ndumva nkubwire rero shasi ushatse nk'ukuntu ariko urabizi umugore n'umugabo yabanye batabyara ugenda rushaka sireka mubwire nanjye ndagukunda iyo uri kumbwira ngo ntabwo mbyara ntekereza ukuntu nakiteye ubundi nkanabyara nese ubu ni njyewe wanjye hari uko nagira ariko uzareka ubundi tujye kwa muganga njye ntabwo nzajyayo uzijyana kuko ikibazo gifite wowe nta kibazo ufite ako si kuko ko Imana yemeye ko umugabo yirirwa aranateza gutya koko basi Imana wampaye urubyaro imyaka 3 ni myinshi ahubwo icyiza nigiriye mu kazi ntacyo uba wabuze byose mba nabikoze ariko icyo nshaka ni ukubyara genda usenga iyo Mana yawe uyibwira ati rwose fasha tubone umwana ngiye kubikora pe ngiye gusa uyubona imitungo ko nyifite amafaranga nyafite nzabiha ndetse muri iki gitondo mfite umujinya n'uburakari bwinshi niba tumaze imyaka 3 abo twashakiye rimwe bari gutuma abana hehe kuvoma Suzi shawe mpagarara imbere mbabarira subira hano nkubwire wa musaza wanjye uramwibuka
kandi se ufite umugore utabyara sha nawe umeze nkabo ese hari ubwo uziko babyaye neza neza umeze nka Alex byagenze biteze umva nkubwire uriya mudamu uriya arababaye ndabigutuye ese ubundi ikankubaza ikibazo gifite musaza wawe gifite umwamikazi wawe wawe ko musaza wanjye tumubwira ngo bajye kwa muganga kikanga kandi umugore we arabyemera ariko musaza wanjye ntashobora kujyayo niyo bavuze ngo tujye kwa muganga intambara irarota ubwo niba ufite ikibazo nyine akirwa mukubita umugore nta mahoro akigera mu rugo uzi ko ndi uriya mugore nakigendera oya shana none ntabwo ari umwanzi ese nimba mukubita ntiyemere ko bajya kwa muganga ubundi ubwo musaza wawe ushaka bafite n'abana babita ba papa ubusegewe ndi iki ugutunga nk'umutako mu nzu ndumva nta mumaro bivuga ngo jyewe rero nakurambiwe Shiringi nawe warambirwa undi ninde nijye wakurambiwe none se sheri nitera inda ibyo n'ibindeba sheri reka nkubwire nzakubaza uzabibone umbabaza ntabwo nijye ugiye kukubabaza ugiye kumbabaza gute yabawe nzagutanga umbabaza unera agahinda ntabwo nzemera kubana n'umugore utabyara ngo ntabwo mbyara none si njye nawe utera inda sheri yagutanga kubabaza pe ubabaze uretse ko n'ubundi warambabaje rega ubusa imyaka 3 ntabyara ubundi ako gahinda ko ibyo murakora byose mubazanye umwanya ihembekeza akusha wagiye kakunsakuriza ayiwe ariko nkubwiye sibyo umukobwa nanze kandi baranamwanze udisi wasanga ari abyara bivuze ki rero sindi gushaka umva nkubwire nyine ntukazajya unzanira abaregisi bawe abanegisi bawe mba mbakubajije ariko warabyara ariko rero ufite ikibazo wabigenza uti niba ufite ikibazo nta kibazo mfite cyo nanjye ndamufite kandi mwiza ukuruta muto waje se ariko se wowe byawe nakwitonda nyine nkaguhumuje none se iyo metero uri gushyiramo ariko se bite kizimaze uko nagusuhuje byarangiye nta nacyo nakisazira kumara iki kundeba ngaho se kandi ndekura sakamva nabaye nisa none ubuse ukuntu bemera se bimarira iki se nimunyemera akantu nawe kuzanyemo bimarira iki kumarira iki ubwo kukari gaciyemo ukuntu ngukunda cyane yabo ntabwo wari ubyumvishe njye nanakujyana n'umugore buriya njyewe ze njyewe ngira umugore ugize ngo aremera ari nkawe ariko rero mfite egisi mwiza ufite rinete arambara akaberwa ukarwaye amaso arwaye amaso ako sheri ko mukunda undi reka nurebe ngo ndi guseka ntabwo nseka nishimye nyine boss hari akantu ariko birababaje hari byatse mbashaka kunywa bamubwira hari umuntu wabantumye waretse nkabwira ibyo yantumye nkisubira mu nzu utumye uvuga ibiki nyine ngaho vuga vuba ugende iki kibazo cyawe n'amabuja rwose yewe mwaza agiye kwa muganga mukarenga bamubwire shawa cyane haguruka ibi ngibi ntabwo bikureba ihute se nabuze n'inkoni ngo nkubite ikintu jewe ngabure sano niho Reneta wambuye iruhande kuko nagufatanya ariko mu muzasha kurya gufatanya n'uyu mugore mwese nkabakubitana ariko sheri njye kumbyangura ngo bitangari ngiye gutera inda birambabaza mbere yuko ngenda usigare witekerezaho imyaka 3 ni myinshi nta mwana uri kubyumva usigare witekerezaho uzajye kwa muganga bagupime barebe ko ikibazo ufite ugenda bizi neza ndi muzima sheri yaje ndi muzima uyu uzajye kwa muganga ngiye mu kazi ubitekerezeho ariko niba kubwira ko utabyara ari kwa so kwa nyoko ubwo rero nibyo ndi kukubwira amafaranga ndayafite wowe akazi kawe so kwiri kurya dore ko urya amazi ukarya nunatekereza ariko iyo kintu cyo ugishyira mu mutwe ugitekereza akushije ko twakundanye unkunda unyereka urukundo
ubundi bwo tutabyara ntabwo wabyihanganira ukazategereza igihe uzaduhera ugaca umuryango oya shiri none wacu mvuka ndi umuhungu umwe umva mubwire ntabwo nkunda ndakukunda none se kuki ibyo ngibyo utabyihanganira oya iyo ukunda umuntu ikintu cyose bivuge ngo rero wemeye ukaguma ahangaha ukaba muri iyo nzu nzajya kwishakira umwana kwishakira umwana ko ntabwo waca umuryango w'iwacu mvuka ndi umuhungu umwe guto n'ababyeyi bazamuka nyine shiri nta kibazo ubwo nigiriye mu kazi sigaye utetse ibyo urya dore ko usigaye ungana n'umugunguzi ako shiri njye ibyo utahashe impamvu abagore batabyara niko utongera kunkoraho zimukoraho none se nyine ni uko meruka igihe ese wavuze neza ukamvuge neza ndasa nyine mbere utari wajya i Kigali byagenze gute none ubu ngubu ntarajya hehe utarajya i Kigali ese urabona hari ikintu mbaye ahubwo se amashati wagira ngo akwanitseho ni ukugenda uyasimbiza ingofero ni ukwambara nk'indara ni ugukora amasaha ku gatelefoni harajya hari ako watiye hari igihe wari unagashyirenyera ko ntabwo nta n'ubu ushatse kusuzugura yuko no telefone ntayigurira ntabwo wayigurira umva rero twumvikane nyine urabizi ko wankunda nanjye nagukunda ariko n'ubu ndacyagukunda n'ubu ndacyagukunda birakoreye uzi ukuntu uri mwiza ariko ndabizi urabizi nanjye ariko ndi mwiza nta kintu mbaye ndi umusore wakugira umugore uri mwiza ahantu hose ku mutima ku isi hose cyane ariko uzi ko nese ko ndeba ushaka mbwira ikintu wari ugiye kumbwira nyine njye nari ngukunda kandi urabizi ndanagukunda kandi nshaka no kukugira umugore pe cyane rwose panga itariki y'ubukwe nako itariki y'ubukwe ni ryari itariki y'ubukwe ko numva ibintu byose bivugiye rimwe nyine byose uri kubipangira rimwe vuga n'itariki nyine njye narabipanze nyine mbwira n'itariki y'ubukwe bivire mu nzira ushaka ryana ahubwo kandi ndi kumva ngo ndagukunda ejo cyangwa kuwa gatandatu nushaka ubishyira ejo nishaka ndekura si ibyo bintu urimo urumva ari sawa ndetse no kugufataho ni ikibazo ndakubwiye ngo ntiwongere no kunkoraho nushaka ubishyira ejo mwagiye muraka gutera abantu agahinda ibyo birakureba byahenda n'ubundi wabaye na muto ubu ngubu uzi ko na Alex ari gupanga kumwirukana nimba atari yanamwirukana mperuka dushwana ndi kumubwira nabi nyenga ajya areka kumuharasinga ariko n'ubundi bibi by'ubusa pe sinzi ikibazo gihari ahubwo nyine navuze suri inshuti yanjye inshuti yawe urabizi mbwira numve ko nakugira inama natekereje wazaje tukajya gusura uriya mudamu tukamuganiriza buriya wamubwira iki nyine biba bigoye umuntu utabyara nka gutyo hari igihe duhura akarira nka buri kintu n'iki na kimwe namukorera nyine kumuhoza bikanga noneho kuba ndi umuntu umwe urumva ninjye aza kuganyira nka muramukazi we ibintu byose akambwira ariko nyine shani hatari rero nyine rero nkwereka ibyo n'ubundi tukamuhumuriza erega urasanga na gisazi cyanjye aricyo kitabyara n'undi nicyo kitabyara neza ukirwa cyangwa kujya kwa muganga akirwa ahondagura umugore ubundi wamumva reka nkwereke sibyo reka nkwereke uyu munsi si kuwa kabiri ejo hari ahantu nzajya ntabwo mpari sibyo umusibe ejo saa 8 nzaza tujyaneyo tujye kumuganiriza twumve n'ikibazo afite kugira ngo twumve nawe inama twamugira ntiwasanga nawe ashaka kwigendera aho ari uriya mugore ashaka kubaka ni ukuri uko bigaragara nyine ashaka kubaka ariko tuzajya nyine tumuganize turebe uriya mugore we ashaka kubaka binamurimo nyine no kubyara ngenda mugira inama ati jya usenga Imana izabafasha mu byo ariko nyine Alex ubona atabishaka ubona nta kintu bimubwiye ariko bikamubwira ni ukuri uzamfashe tujye tumujyana no mu byumba by'amasengesho reka buriya reka mubwire Imana ni uriya mugore arababaje ajya mbabaza nta nubwo muherutse nasanga arakugahinda kose umugabo yirwa mutesha umutwe rero reka manuke nawe ugende ubwo nahejo naho umusiga ejo wakoze cyane n'ukuri wakoze yego sawa Imana ibarinde uzagaruke yego nta kibazo usuze umutware sawa wambujije gukora imbere nicaye ni gute se natagomba kubyibuha
nashatse ngo wicare nzi ko niba uri umugore uzabyara. uzi ko nari nzi ko abakire bameze gutya nagukurikiye amafaranga inzi ko abakire batuje inzi ko amatiku batagira none nibo ba mbere bagira amatiku ameze none abakire tugira amafaranga tubura urubyaro yego dutunze abagore barya bicaye kuki buriya baravuga ati nushaka umuntu mushakana mukundanye komeza umukunde ibibi byose bizaza muzabyihanganira none se wabyihanganiye ubundi shira imbabara basi ibindi ntabyihanganira ariko ibyo guca umuryango no bivuze iki rero ntanagiye usiga witekerezaho nzanakwirukana rwose aho bose igikoma cyari kigiye gushya mana yawe wakimwe na nyakubahwa ashaka kandi basi imana yamaye umwana umugabo wanjye akishima tukabana mu mahoro nkumva nuje muri njyewe ubu nta mahoro mfite imana ni mu mwana mukeneye nyine mabura ubundi ariwe na bosi nyine ufite ikibazo sha nyine bosi aba ari kunshinja amakosa akambwira ko ari njyewe mfite amakosa najye kwa muganga oya ese ubu numva bari kugushiyobora mwazagiyeyo none se sheri yabyemera rero nabyo gusa nyine mabuje niwe wihangana atari nta kundi buriya nyine agiye ikibazo ari nawe da nta n'uwamenya nk'uko ikibazo gishobora kuba ari na bosi ariko nzajya kwa muganga ndebe ko ari njye ufite ikibazo muzajyane reka sheri ntabwo yabyemera nzagenda ndebe ko mfite ikibazo ubundi sigo ako si ko iyo nama mama yariyo oya mwakwiye kujyana ibyo byaba ari byiza aha okay ndagomeza mugerageze ndebe ko byakunda none wifuzaga iki ndagiye nanjye ntabwo mari ntabwo mura saa sita ndagera ku mugoroba mabuje urugero rwiza rwose isosi n'ubugari niyo mpamvu bose abapanga ikintu cyose uvuga icya mbere ni ibiryo ariko sawa ndaje ceri ndawurya ndakumara nanatekaga inusu bakanshihura ndayirya njyewe mabuja gira ugende bamba imodoka zitarabura sawa none se sawa rero ubwo ndagaruka saa 9 ubwo uteka ibihari ari byo murya oya bose araza kurya saa sita bosi mabuje nta kibazo sawa rero uyu munsi mwiza urinda urugo mabuje nsigaye ku rugo ntandira urugo byose ndimba none si uri umukozi w'urugo ubundi bushinzwe ugomba kurinda urugo sibyo uri urugo neza okay ndagiye uzakunje ntabwo ndinda urugo rega nsigara ku rugo nese ngiye ndimbwa kuko ubundi uri umukozi wo mu rugo uri umuzamu wo mu rugo n'ubundi buri nayo none se ubundi bujyango bigenda gute akazi kose muzajya mu mpembera ku bukozi bwo mu rugo nashireho kuba ndimbwa ndinda n'ubu mpamvu urugendo rwiza ariko nawe ujye mu mugabane sawa nyine baye akazi keza kwitabwira sandrine azi kunsura